Haleluya, haleluya, Imana y'amahoro ishimwe, ndagusuhuje nanone, iyi ni ya saha yo kubohoka hamwe na Prophète Emma Ndikumana. Uyu munsi ni itariki 13, ukwezi ko ni ukwa munani, umwaka ni 2025. Isezerano ry'umunsi Imana igiranye nawe uyu munsi, turasoma ijambo ry'Imana riboneka muri Yosuwa, ibice byaho ni bitatu, turasoma n'umurongo waho wa karindwi. Uwiteka abwira Yosuwa ati: "Uyu munsi ndatangira kugukuza mu maso y'Abayisiraheli bose, kugira ngo bamenye yuko ndi kumwe nawe nk'uko nabanaga na Mose." Imana y'amahoro ishimwe cyane. Iri ni isezerano Imana igiranye nawe, uyu ni Yosuwa wabwirwaga, ariko fata aho ngaho harimo Yosuwa, ukuremo Yosuwa ushyiremo izina ryawe. Imana iravuze ngo uyu munsi iratangira kugukuza. Reka nkubwire, hari ibintu bimaze igihe byaraguhejeje inyuma, abantu baguhisize inyuma, abantu baragutaye, abantu barakurekuye, amaboko y'abantu yakuvuyeho, abantu baguteye umugongo, abantu bakwambuye ijambo, byawe byarapfapfanye, ubuzima bwawe ntaho bufatiye, uburwayi bwakubayeho akarande. Ariko ndagira ngo nkubwire, hari Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo. Iyi Mana irakiranuka, ni Imana ikiranuka muri byose, ni indahemuka, kuko Imana yo irazirikana. Abantu ntibazirikana, ariko Yesu arazirikana. Iyo wamwiringiye ukamwikomezaho, ntashobora kuguta, arinda ijambo ry'ibihe n'ibihe, akarinda n'uwo yaribwiye. Uyu mugabo witwa Yosuwa, ubwo Mose yari amaze gupfa, asigaranye n'Abayisiraheli. Abayisiraheli bareba Yosuwa, babona ni umwana muto, baramureba babona ntaho azabageza, baramureba babona nta jambo yababwira, bagatinda kumva, bakavuga bati: "Wowe uravuga iki?" Ariko Imana irabireba, irangije ibwira Yosuwa, iramubwira: "Tumva Yosuwa, uyu munsi, haleluya, ndatangira kugukuza." Imana y'amahoro ishimwe cyane. Isezerano Imana igiranye nawe uyu munsi, Imana iravuze ngo iratangira kugukuza. Imana igiye gutangira igukuze muri bizinesi yawe, Imana igiye kugukuza mu muryango w'iwanyu aho uvuka, Imana igiye kugukuza, Imana igiye kuguheramo ijambo, Imana igiye kuguheramo ubuzima, Imana igiye kuguheramo imbaraga, Imana igiye kuguheramo gukomera, Imana igiye kuguheramo kwaguka. Hari akazi umaze igihe uri gukora, ako kazi waragakoze, abandi barazamurwa, wowe usigara aho ngaho. Ariko Imana iravuze ngo igiye kugukuza. Maze igihe uri ku irembo, uri ahantu hamwe, abandi bahabwa poromosiyo mu kazi, ariko wowe ugasigara. Ariko Imana iravuze ngo igiye kugukuza mu maso y'abo mukorana bose. Ndagira ngo mvugane nawe, Imana ihaye umugisha izina ryawe, Imana igiye kugukuza, Imana igiye kuguha agaciro, Imana igiye kuguha ijambo, Imana igiye kuguha ijambo, Imana igiye kuguha ubuzima, Imana igiye kuguha imbaraga, Imana igiye kukurwanirira. Jambo riravuze ngo dore uyu munsi ndatangira kugukuza. Haleluya. Imana igiye gutangira igukuze, izina ryawe ribe rinini risumba iry'abarozi. Barozi bakuvuzeho bavuga ko uzapfa ntacyo wimariye, ariko Imana iguhaye ijambo. Imana igiye gutangira kugukuza mu muryango w'iwanyu, ntawe wakoresheje ubukwe, ariko wowe ugiye kubukoresha. Mu muryango w'iwanyu ntawe wacuruje, ntawe wateye imbere, ntawe wakomeye, ariko Imana igiye kugukuza. Ndagira ngo mvugane nawe muri bizinesi ukora, iyo bizinesi yari yaranze kwaguka, yari ntoya rwose, wabonaga bitagenda, wabonaga nta murongo, wabonaga nta nzira, nta naho byanyura ngo bikunde. Ariko zoni mashando wiribirifa, umva isezerano Imana igiranye nawe. Imana iravuze ngo uyu munsi ndatangira kugukuza. Akira gukuzwa n'Imana mama, akira gukuzwa n'Imana papa. Umva wa mukobwa we, Imana itangiye kugukuza. Hereye uyu munsi wa musore we, Imana itangiye kugukuza. Imana irakuza akawunti yawe, ushyireho amafaranga menshi. Imana irakuza bizinesi yawe, uyikora itangira igende. Imana irakuza ubuzima bwawe, Buve mu burwayi mu izina rya Yesu. Imana iratangira kugukuza, umurimo wose ukora Imana igiye gutangira uwukuze. Mu rugo rwawe Imana igiye gutangira kurukuza, abana bawe Imana igiye gutangira ibakuze. Imana ibaha ubwenge, Imana ibaha ubuzima, Imana ibaha imbaraga. Ni isezerano ry'umunsi, niryo sezerano Imana igiranye nawe. Ni isezerano ry'umunsi, kuko Imana itazakurekura, kuko Imana itazaguta. Uyu munsi ku itariki 13 ukwezi kwa n'ukwa 8, Imana iragukujije mu izina rya Yesu. Kadusengana Imana. Data nyaguhora ku ngoma Imana. Zoni mashando wiribirifai lelebo tainini topevo niniya ayibe fodrere. Haleluya. Uravuze ngo bwira Yosuwa aya magambo akomeye, uramubwira ngo dore uyu munsi ndatangira kugukuza mu maso y'Abayisiraheli bose. Haleluya. Ndasengera uyu muntu wari unkurikiye, nawe nutangira umukuze, nutangira umuzamure, nutangira umushyire hejuru. Hari ibyari bimwicariye, nubimukureho, umukureho uburetwa, umukureho iminyururu, umukureho imigozi. Yararemerewe n'uburwayi, yararemerewe n'intimba n'imiruho, ariko ndamusengera, reka amaraso yawe amubonekeho Kristo. Reka izina ry'uriho umugisha uhereye none utangire kumukuza, utangire kumuzamura, umuhereza agaciro, umuhereza ijambo, umuhereza ubuzima, umuhereza imbaraga, muhereze kwaguka, muhereze gutera imbere, muhereze gukomera mu izina rya Yesu. Ibyari byarapfuye ubizure, kuko ari we Mana ishobora byose. Urakoze Mana kubohora uyu mukobwa, kabohora uyu mumama, kabohora uyu mugabo, kabohora uyu musore. Mana, umuntu wese wari unkurikiye yakire kubohoka. Wari uri hasi umuzamure, muzamure, zamura abantu bawe, bazamure papa, bazamure abacuruzaga nubazamure, abari mu kazi nubazamure, abafite uburwayi nubakize, ababoshye ubabohore, kandi abadafite ijambo uribahe, kuko ari we Mana ishobora byose. Ndagushimye kubikoze, kandi ndagushima kutabaye ubwoko bwawe. Icyubahiro n'ikibi cyawe, ni mu izina ryogera Yesu Kristo, amen. Imana ikumpera umugisha nshuti yanjye, wowe aho uherereye hose. Imana ikubambira amahema, Imana ikwagurira imbago. Uyu munsi Imana itangire igukuze. Wowe utari wakora subscribe, yikore, Imana iraguha umugisha. Reba aho ngaho ko hasi wakoze kuri subscribe, niba utarayikora uyikore, kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu. Ijambo ry'Imana, isezerano ry'umunsi rijye rikugeraho mu buryo bworoshye. Imana iguha umugisha, Imana ikugirire neza, Imana ikwagure kandi igukorere ibikomeye. Umugisha w'Imana ukomeho, ntukabure ku mata, mu ijuru iwacu zirakamwa. Imana ikuzuza umwuka wera, ukuboko kwiza kw'Imana kuboneke kuri wowe. Shalom, shalom. Gubwa neza, Imana ikwishimire.